se nubo ndi kubyina tutahirukanaga muri gukeka mvuye hehe hangova ahari tumutere kugira ngo wenda wanduye sida cyangwa ngwaye haje niye ndora gicuri gicuri Ukoko, unjijije iki? Ubu se muri no misiri irindwi ku mihanda byifashe gute fupi? Nebana, ubu ngubu injije byirizahuye n'umunyabwenge. Injije byirizahuye. Yego we! Injinere sigira injije nango ni. Ahelewe. Ari hano hari injije byiri. Nubwe. Ariko bigiye. Ariko duwo wiye. Ako subu. Wo urabizi ko kanyombya amazimi sari gutwika disi we. Nabonye jundi wiskarifa yaragize gutya. Iba nawe yari yababajwe n'ibiki. Ababwiye abantu kuri story ye Instagram yifashije kanyombya ati. Sister faka, friend faka, father faka. Motherfucker na wili. Father faka. Ariko mbona nizo ngo yagize gutya ngo nawe ngo barabisoje. Yewe, kubona bitari byoroshye ku mihanda, madamu w'umunyamaku, ibi bintu nawe warabibonye. Yewe ndikubona bitari byoroshye erega ni ibyako byari byinshi ngo nyanze umwarimu yagize gutya sambanya abana babiri amaze no kubarira ibira hari umwana sukura atara nyuze muri ubwo buzima nawe wagize ukuntu wigenza nta mwana ukura atara bikose da nawe warabikoze kwiyamya ma kwiyamya sha Ewe. Wita mabono mato yirinda gusura. Resha ni nkondo y'umura. Yoka pale. Ibasi. Ibasi yakunyinya mama. Akagusubiza kwa mama Sandrine. Oya. Ndabwe iyi video. Bamuye nindi nkuru. Amakuru mashya. Rugira yabo asana ukinira AS Kigali. Ko yashinjwe kwiba matora atahurwa yamaze kuyigurisha. Kera kabaye muribuka kati ya Kamari mukuru wa Nyampinga w'u Rwanda 2020 nishimwe Naomi agira ati turakubona ntize ntago tubireke kuno numvise muri ako kanya muri umwanya nese numva ndi atajya abantu no offend ngana nese nse mfata ku mutwe ndavuga induru baranyishe numvise ndi muri filime za kera mbura umuntu n'umwe uza kuntabara ndavuze induru wa muntu ahita aza anjya inzara atonje vu montre si nimba muri kubibona aho ngaho ufasha ahubwo anjya inzara nyine ari kunkuraho nari nanze kurekura nkomeza ndivuze inzara abuze sikeri ntabwo bana nifite nari kuvuga tumva iyo mfite ukuboko gatatu niko ndi gukubita ingumi po urikumva nari kukundi numvishe imbaraga muri ako kanya ariko mbura umuntu ufasha urikumva tumureke ako kanya mugenzi wari ufashe uruhangonyo igifite imbaraga igihungahungaho kizifata akaboko agiye kumvura agiye kumvura tuva abantu n'abicanye reka ndikurushye nahise ndekura gutya nahise ndekura gutya mpita ngwa mu muhanda gutya maze kugwa mu muhanda akaboko kari akaguru kari munsi y'ipine gutya atao se komo ok ni ipine aka ni akaguru kanjye kari munsi y'ipine gutya sinzi ukuntu wagira ngo imana yari kumwe nanjye muri aho hantu hose sinzi ukuntu mvanye gutya iyi modoka itinyiraho gutya iri kwihuta guys I'll show you pictures ukuntu amavi yanjye ameze cyose z'amavuta sinamavuta
Uyana ariko usukura. Ndomaye ndomaye kabiri ifoto y'ije. Naraguye nagize gutenda zo kubereka ifoto urwara. Mure kuno meze. Ofe nararwanye ako nyuma nashi kuvuga seka ati kugwana ni telefone reka batware. Kera kabaye kuwa kabiri urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwataye muri yombi insoresore z'abajura bazengereje abantu babiba ibikoresho byo mu modoka zabo ndetse bakibana za plaque yewe bagashikuza amatelefoni bakibaza ari kastowa muri make ngo ntibari boroshye bamwe bakibakubita amaso ngo mbega freshe abajura basigaye bahagaze. Uzi none si gitangaje nyuma yuko ngo bamaraga kwibibi nguzi ibyo bakoraga umuvugizi wa Liberty nanjye ubwanjye naje gutangazwa no kuba barasangiraga n'uwitwa Ish Kevin hariya mu nzi kagarama kaba hosting n'uwitwa Rogan nge sinabaza Rogan n'uwitwa ngo Olivier producer bagasangira ijoro ryose baryoshye inkuru sasa ziba zitangiye gusohoka mu bitangaza makuru uwa mbere akubise umutwe w'inkuru ugira uti ngo RIB ifunze abasore bacucuraga abaturage bakihemba inkumi aba influencer nabo hati muzi n'ibindi ngo Ish Kevin ngo arabarizwa mu itsinda ngo risarikanakora nk'abuzukuru ba shitani. Ish Kevin akimara kubibona dore ko atajya rifana nari nzi ko ibi bintu byo gushaka gusebya no kugusha umuhanzi bitagikorwa na media zikomeye rwose aragenda arazivuga ati mu gitondo buramuzi n'ibindi ndajya kurega kuri RIB ibinyamakuru nanone ati Ish Kevin yigaramye RIB ariko mu nganyo ko ntiwaje gucubangana bakakumva muntu Krapto narangije aribaza mu gitondo dore ko atajya yiburira ngo Ish Kevin agiye kujyana RIB muri RIB Reshya ni nkondo y'umura ibaso yakunye inama akagusubiza kwa mama Sandrine ntabwenye ufite yewe ko mbona ku mihanda bitari byoroshye noneho mana yanjye hagataho rero reka mbabwire mwebwe mushaka gukoresha inzara nziza urumva uwitwa Ntwari Nails mana arabitaho nimero ziraho munsi muramusanganya rutara murumva ibintu ni tayari hagataho DC ku isi haba byinshi mu gihe The Ben akomeje gushyira hanze amashusho ya nyirakuru Murabizi ko nari maze iminsi nari ngo yitabye Imana gusa indi nkuru y'agahinda niyamenyekanye ku mugoroba wo kuwa kabiri aho ngo umutoza wa APR FC wongereraga imbaraga abakinnyi umunyatuniziya Dr Adel nawe yitabye Imana ngo aguye mu rugo iwe ese byagenze bitundi ndagira ngo mbanze ntangire mbashimira ku mwanya muduhaye mbonereho ngaruke musubize icyo kibazo umutoza Adel Zlane ni umunyatuniziya yashinzwe kongera imbaraga abakinnyi umutoza wari muzima ameze neza nta kibazo ku munsi wo ku cyumweru atahavuye kuri match ku wa mbere bagombaga kuruhuka kugira ngo umunsi w'ejo kwa kabiri batangira imyitozo bitegura umukino wa AS Kigali mu masaha yo kubyuka ngo ajye ku kazi umushoferi we yagezeyo agiye kumufata ngo agende ahamagaye telefone umugabo ntiyitabishure ebyiri eshatu
abwira kuko baba muri apartment hanyuma hari umutekano rwose zewe azanye rutarama ati se manager ati hari umutoza ugeze umubona agenda wende abajyanye n'abandi ati kumvitanye nabo basohoka bagenda abajyanye nabo ndatoya ati ntabwo we mubonye asohoka ati se ko mpamagane yitabe ati byageze gute bari yaranje bareba uburyo binjiramo kugeramo rero nibwo basanze umugabo byarangiye umushoferi cyakoze yamenyesheje ubuyobozi bwa ekipe birumvikana guhera kuri chairman so twese tumenya gutyo kwa ibishoboka byose turahagera kuhagera nibwo n'umuganga abaganga ba ekipe bombi bari bahari biba ngombwa ko rero bahamagara inzego zibishinzwe RIB kugira ngo baze badufashe muri icyo gikorwa kuri iperereza bamenye uko bimeze gusa kugeza n'ubu ntabwo haramenyekana icyamutwaye cyangwa se cyatumye yitaba Imana. Yo Imana nawe nimwakire mubayo ku isi niko bimera. Eregani no nakomeje kubabwira ko iki cyumweru cyari cyo kuvumbura abanyabya akabapfumu noneho kashobotse umva ndatereta ariko nge niyo bigeze mu bintu byinshi ni rushyi wa rudi Nyuma yuko urwego rw'ubugenzacyaha RIB rwerekanye abagabo batatu bitaga abapfumu n'abavuzi ba gakondo bagacucura abaturage amafaranga yabo kuri uyu wa gatatu tariki ya gatatu mata 2024 nibwo RIB yeretse itangazamakuru aba bagabo uko ari batatu barimo n'ukomoka muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Abantu rero bakanguke, ni gute umuntu avuga ngo atanga amafaranga atanga ubukire yarangiza mbere y'uko biraguguha nawe ukamuha amafaranga yawe ari bwo bukire bwawe? Aho ngaho ni ukujijwa. Tugiye ibyo yazana byose ngo biriya ngo amahembe ngo ibintu urabona birimo izo mbaraga uko mubibona mwebwe. Ibikorwa nk'ibi usibye kuba bishyira ubuzima bw'abaturarwanda mu kaga biranabashegesha mu buryo bw'umutungo. RIB rero ntabwo izatezuka ku ntego yayo yo kubarwanya umutaka waba wihishemo wose. Nikos sarongo y'amakuru yaba yayamenyera indumu ni vankizitu umuntu wa karindwi. Reka oya urakumbuza kuba we kandi uri umupfumu. Nuko mugiye mbonye we twabonye nyicyo Kardinali Kambanda mushimira uburyo indirimbo ze zirimo ubutumwa bwiza kamuha impano ya Bibiliya. Umuvugizi wa RIB abakomoje no kuri babahanuzi bateye aho dusigaye tujya mu nsengero tukumva umwe ati ndabona warakoreye amafaranga winjije abatipe benshi mu bwo kuyakorera na warayakwiba niko byagenze ko byagenze ndumva ijwi mwazanye mwaya materaniro arahari arahari ari he mundu wazanye ari he ba amafaranga 5000 ufite mwibere 5000 nigeze mikrofone 5000 biri mwibere kabifite mwibere. Ase tew ibi bintu ugiye ubibona abantu urwego bakundamo amafaranga n'uburyo bayashakamo bayakeneye uvuze ngo hari ahantu bajya kuzimu kuyazana wabyuka ugasanga Kigali nta muntu hari batagiye bose n'abayafite bajya kuzana ibi ni ubuvugura bibi kuzimu. Oya seka Clapton nibyo ubundi hari umugabo kuri Instagram njye mwumva no kuri radio yitwa Bwije Muziki. Bwije Muziki
iryo zina ririmo igisubizo cyane. Ngo iki? Sasa rero nagira ngo ngwibutse ngo abita abahanuzi b'ibinyoma bo bakoresha nabo bakurikiranwa cyane cyane icyaha cyo kwihisha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya. Ubuhanuzi bupfuye nabyo biragenda bigaragara kandi bimaze kugira percentage nini, ijanisha rinini, aho umuntu bamukangisha ikintu runaka, bo bagukangisha bakwereka ngo imbere hawe heza ugomba kubitangira ituro, cyangwa se bakagukangisha ikintu runaka ati nudakora ibi ngibi ntabwo uzarenza ukwezi ukunuko. Ubu se kugira ngo ibi babicikeho ni iki wababwira? Egereye Imana ikakwereka imbabazi zayo, nta kintu Imana itaguhishurira. Pfuka amaso ngusenge. Uruturusa ari guhitwa. Umuhurutu. Ubyihore. Ni ukuvuga. Uya, ese amaji. Wambajije. Usengera he? Jewe ni Imana yanjye nzi ko dusenga. Eregani no, nuko byari byifashe muri iki gihe tutabonana gerega. Nagerageje gukusanya inkuru z'ingenzi. Amazina yanjye nitwa Hirwa Redemptus. Reka tubonane ku munsi w'ejo. Kora subscribe umunsi, like, share na comment.